Mugomba guseka. Hari impamvu nyinshi zigomba gutuma dukomeza guseka ku isi. Iyi si ntitubabarira, iduteza ibibazo byinshi cyane, niyo mpamvu natwe tuba tugomba guseka tukayirengagiza. Bakunzi ba Main News TV, uyu munsi tugarukanye mugomba guseka zo kubaturitsa imbavu. Mwegere hafi, mwegere hafi rwose, imbavu tuzituritse zimenagurike. Mugomba guseka turi buhereho rero n'uvuga ngo ewana, abagore b'ubu bakiri bato nabo baransetsa pe. Umugore arahamagara umugabo ati: "Allo chéri, y'amafaranga 5000 wibagiriwe ku meza nayaguze amayinite kugira ngo nkubwire ko umunyu washize." Abagore b'ubu ngubu kabisa bakiri bato bakinjira urugo vuba baransetse cyane. Aba bagore aho bari bose ndabasuhuje, ndabasuhuje. Abagore mukiri bato mukinjira urugo, bibaho cyane, ntawabarenganya. Hanyuma rero twikomereze na mugomba guseka. Mugomba guseka ya kabiri turi bubagezeho nivuga ngo: reka mbibarize, ariko ubundi iyo umuntu agiye mu rukundo ubwenge bujya? Iyo umuntu agiye mu rukundo ntabona ko uwo bakundana amubeshya? Iyo umuntu agiye mu rukundo usanga ubwenge busa n'ubwatakaye. Ese ubwenge bujya he? Munsubize muri comment zanyu, ndazishaka. Hanyuma akandi turi bubageze nakavuga ngo: ese umukobwa uvuga ko akunda abahungu bakoze ikofi, bariya bamasayi bamuca hareba hehe ko bafite n'ikofi z'uruhu? Comment zanyu ndazikeneye. Ese umukobwa uvuga ngo akunda abahungu bakoze ikofi, bariya bamasayi ntago aba ababona? Bagomba kureba abamasayi bakamutamo ikofi, dore ko bo bafite n'amakofi y'uruhu. Twikomereze cyane. Umuntu arambajije ngo, mu kanya nakiye message, umuntu arambajije ngo kuki njya burushete kandi ntarya inyama? Nanjye ndamusubije ni wowe se ko urya ubugari ariko ntujye ifu? Nshaka comment zanyu, bakunzi ba Main News TV. Rero comment nyinshi cyane ndazikeneye. Hanyuma twikomereze ko bajya bavuga ngo icyo uzaba mu cyo muragendana, ariko ngiyo ngenda mbona igicucucucu cyanjye, ubwo nzaba iki kweli? Uwo bita Manetse, inshuti yanjye magara, ahise ambwira ati: "Birumvikana ko nta kabuza uzaba igicucu." Ugutegereza tukareba rero. Kandi kantu ndi bubagezeho muri mugomba guseka: nk'ubu iyo upositinze umukobwa rimwe, kabiri, gatatu, uwo atari yagupositinga, uba wumva udafite ikibazo koko? Ntuzi gukunda pe. Abahungu bapositinga abakobwa cyangwa se abasheri babo bari kudatinga, bari gutereta, ndabasuhuje cyane. Mugomba guseka turi busorezeho nivuga ngo: umugabo imodoka yamugongeye umwana, noneho wa mushoferi kubera ubwoba amuha 5000. Iyi nkuru irasekeje cyane, gira hafi, icara hasi wige. Ubwo rero kuko uwo mugabo yari umukene, abwira umushoferi ati: "Gumaho njye kuzana n'undi mwana wasigaye mu rugo, umugongo n'ibindi 5." Ibintu bitangaje cyane. Abantu bakoze impanuka mwese ndabasuhuje. Hari abakiri mu mvune cyangwa se abakiri gukira, mwese ndabasuhuje cyane. Nari n'aha dusoreje mugomba guseka z'uyu munsi. Rero reka tubashimire kuba mwabanye natwe muri aka gahe gatoya. Wowe rero utarakora subscribe, kora subscribe, share and comment kugira ngo ujye ukomeza kubona mugomba guseka nyinshi zitandukanye. Ciao ciao.